n'amashusho hagaruka kuri iyi nama ngiye kukureka ugakomeza ukurikira rwose mu kanya gato cyane, ariko mbere yuko nkureka ngo ukurikire ayo mashusho unumve byinshi byatangarijwe muri iyo nama, ndagira ngo mbanze nyinyuremo mu buryo buvunaguye, na cyane ko ari abayobozi batandukanye bavuze n'ubundi utaraza gukurikira bose. Nahisemo ko ukurikira bamwe mu bayobozi b'umutekano, wumva icyo basabye abaturage baturiye imipaka n'imirenge itatu ihana imbibi na Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo. Nabo baturage rero basabwe kugira amakenga mu rwego rwo kwirinda ko hari icyatuma umutekano wabo uhungabana, ndetse n'icyaturuka hakurya kikaba cyabahungabanyiriza uwo mutekano. Babisabwe rero n'ubuyobozi bw'intara y'uburengerazuba bwo kuri uyu wa kabiri bwaganirizaga abatuye muri iyo mirenge itatu, ni Cyanzarwe, Bugeshi ndetse na Busasamana. Iyi yose ihana imbibi na Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo. Ni Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo by'umwihariko nayo imaze igihe irangwamo umutekano muke kubera intambara imaze igihe isakiranya ingabo za hariya FRDC n'inyeshyamba zo mu mutwe wa M23. Kinshasa nayo imaze igihe igaragaza ko ifite umugambi mubisha wo gutera igihugu cy'u Rwanda, ndetse ikaba yanaruhungabanyiriza umutekano bijyanye no kuba irushinja kuba ari rwo nyirabayazana cyangwa se ari rwo ngo rufasha umutwe kugeza ubu ngubu uri kugenzura ibice bitandukanye by'intara ya Kivu y'Amajyaruguru. Mu mugambi kandi leta ya Kongo ihuriyemo cyo kimwe n'umutwe wa FDLR ugizwe n'abiganjemo abagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Guverineri w'intara y'Uburengerazuba Lambert Dushimimana yabwiye abanyamakuru ko gusaba abaturage kugira amakenga biri mu rwego rwo kwirinda ko hari uwabaca muri humye aturutse hakurya akaba yabahungabanyiriza umutekano. Guverineri Dushimimana yanasabye Abanyarubavu kandi kudakuka imitima, ahubwo bagakomeza imirimo yabo bijyanye no kuba rero umutekano w'igihugu cyabo urinzwe 100%. Abaturage nabo hari byinshi bagiye batangaza bagaragaza ko bizeye ingabo zabo 100%, ndetse bakanavuga ko umutekano wabo urinzwe, ariko kandi n'inzego z'umutekano hari icyo zasabye abo baturage. Reka nkuko natangiye mbigusezeranya nkureke ukurikire izo nzego z'umutekano wumva icyo zasabye aba baturage. Nani mpamvu mvuga ngo tujye muri ibyo? Na mpamvu yuko Abanyarwanda aho tugeze aha iterambere dufite mu kanya batubwiraga imihanda n'ibindi byiza biri imbere, hano turarangiza tujye kuyobya ubwenge bwacu, tujye kuyobya urubyiruko. Kandi muzi yuko iterambere ryose rishingiye ku rubyiruko. Nambasaba rero yuko twese dufatanyije twabirwanya. Ikindi kikunda kugaragara hano ibintu bijyanye na fraud. Nivuga fraud ngira ngo abenshi bari burebe hasi, kubera yuko uyu murongo wose wagira ngo niwe fraud n'idutunze. Fraud muzi yuko ntabwo yemewe kubera yuko itaduteza imbere. Ni ukuvuga ngo nitwemera fraud ikaza, wa wundi wacuruzaga agacuruza neza ntazabona isoko, ndetse na ya misoro twabonaga ituviramo ibitaro, ituviramo imihanda, ituviramo n'ibindi bitandukanye ntabwo tuzabibona. Ni ukuvuga ngo nayo ntazajya ku muntu ku giti cye, ntabwo twese tuzayahura. Bivuze ngo rero turasaba twese dufatanyije twamagane fraud. Imyenda ya caguwa, inkweto n'ibindi bitandukanye, ndetse akanaziramo n'ibindi bitwangiriza ubuzima. Kunda cyane muri mirenge yacu Busasamana, Cyanzarwe na Bugeshi. Ariko si ibyo nibyo, hari ubwo uzana fraud, uzana igipfunyika cya fraud utasatse yinjije ahantu akaza agahisha wamenya abaje mwiki. Cyane cyane yuko twebwe dufite umwihariko wacu wihariye, ndavuga iyi mirenge yacu muzi bihe twigeze kubamo mu gihe cyashize, ari utabizi igihe twabayemo cy'abacengezi muzi umutekano twabuze. Noneho muzi yuko
n'ibisigisigi byabo bigihari. Ntabwo mubizi? Ntimuzi ko bari hakurya FDL n'abandi bakora. Hari ubwo iyo uretse umuntu akinjira akazana ibyo bintu, kukitunga ko yazanamo n'ibindi byatugirira nabi, tuzanamo n'ibindi byaduhungabanyije umutekano. Murashaka ariko tuva muri iterambere ryiza twari dufite hano baturage beza? Nibyo twifuza? Nibyo twifuza? Oya, nibyo tutifuza. Mureke twirinde ibintu ibyo ari byo byose byinjira mu gihugu cyacu binyuze mu nzira zitemewe. Nubanga izo nzira baba banyuzemo ntabwo zemewe. Kuba zitemewe rero tugomba gufatanya twese tukazifunga tukabyamagana kugira ngo ejo bitazaduteza ikibazo, si byo? Ikindi navugaga cyane cyane muri iyo flood hari byinshi biva hakurya nyine byazanaga iyo kanyanga cyangwa se izo nzoga zitemewe n'amategeko. Hari urwo rumogi ruza biza kutwicira ubuzima, ariko hari n'ibindi natwe dutwarayo bitari ngombwa, bishobora no kuduteza inzara nabyo bigiye binyuze mu nzira zitemewe. Abari ngombwa yuko dufatanyije twese hano dukwiye guhagarika ibyo bintu bitemewe n'amategeko bitari no mu mico yacu ituranga. Hari ikindi nagira ngo mvugeho cyane cyane muri Rugeshi ariko ndetse na hano kijyanye no gutema amashyamba dutwika amakara dutwara hakurya. Nagira ngo mbibutse yuko nabyo bitemewe kuko ni ukwangiza ibidukikije, ndetse hari n'itegeko rihana umuntu uwo ari we wese wangiza ibidukikije. Mbasaba yuko ntabwo tuvuga ngo kutwika amakara ntibyemewe, biremewe ariko abiherewe uburenganzira. Ryaba ari ishyamba ryawe ahubwo kikazira kikaziririza kujya mu ishyamba ritari ryawe rya leta ukajya kuryangiza, kandi tuzi akamaro k'ibidukikije icyo bitumariye. Iyi mvura mubona n'ibindi byose iki kirere dufite ni uko tuba twabungabunze ibidukikije, sibyo? Ikindi nagira ngo nsohorezeho yuko gavana ni ikintu kijyanye no kwambukiranya imipaka mu buryo butemewe. Kunyura muri izi nzira za pane nagira mbabwire yuko ni icyaha gihanwa n'amategeko, ndetse harimo n'igifungo hagati y'ukwezi kumwe n'amezi atandatu, ndetse n'ihazabu itari munsi y'ibihumbi 500 ariko itarengeje miliyoni z'amanyarwanda. Rero kuba duturanye n'abaturanyi tukaba nta kintu dufite kitubuza cyangwa se cyatuma ujya kwambuka bikugoye, ubwo ni ukwezi polasi boda ugenda ukambuka n'ahandi hose bisanzwe bikunda yuko ugomba kujyayo, umenye ko bitemewe n'amategeko. Ababikora mukwiye kumenya yuko murimo mukora ibyaha kandi bihano, ariko kubera aya miyoborere myiza b'abaturage bacu beza bumva bakumva ubuyobozi twumva ko atari ngombwa kugira ngo tubahane. Ni byiza rero yuko tubahagarika, sibyo? Ndagira n'izindi magambo cyangwa natinze dufatanye. Ibyo nibyo bibazo cyane cyane tugukunda guhura nabyo kandi bihungabanya umutekano wacu. Abasaba yuko dufatanyije twabirwanya kandi tukabirandura burundu tukagira amahoro tukabaho dutekanye, ibyo dukora bigatera imbere. Ikindi ni ikintu kijyanye n'ubujura. Ubujura cyane cyane bwibanze mu myaka yacu ndetse tubara amazu n'ibintu, nubwo bwose atari bwinshi ariko nabwo burahari, ni bimwe mu bibangamiye umutekano. Kandi dufatanyije twabirwanya kuko ababikora barazwi,
nibazwe dufatanije tugatanga makuru abo bantu bagafatwa ngo byadufasha kugira ngo turusheho kuba dutekana nani mpamvu yuko umwakwiye kuvunika ashaka imibereho none undi akaza agashaka guca mu nzira ya bugufi yo kugira ngo abone ibyo atabuhize turabizi naba ababikora n'abatuvamo nabo tubana nabo dufatanyije rero nabyo twabirwanya nabo agamba namunyemereye nagira ngo mvuge muri ibi byose twavugaga tubigizemo uruhare nk'abaturage abayobozi nzi ko hano harimo abayobozi b'amasibo abayobozi b'imidugudu ndetse n'ab'imirenge turi kumwe twese dushyize hamwe imbaraga ibintu twabirwanya bikaranduka burundu mu mirenge yacu ariko babirwanya gute nuko amarondo yacu agomba kuba akora neza ushinzwe gukora amarondo akumva yuko ari inshingano yishakira umutekano ashakira umutekano umuturanyi we hari ntuza tumaze kumenyera nk'abanyarwanda aho dusaba buri umwe wese kuba ijoro rya mugenzi we tugatangira amakuru ku gihe sibyo tukamagana ikibi icyo ari cyo cyose dufatanyije rero numva yuko twabigeraho tukagira amahoro tukabaho neza tudakwiye kwemera ubwo ndabwira ba mudugudu ndabwira b'amasibo nta sibo na rimwe rikwiye kumva yuko cyangwa rikwiye kwemerera yuko ibiyobyabwenge furodi n'ibindi bica muri iryo sibo tuvuze ngo ntabwo tubishaka kuko ba bandi binjira hano ababikura hakurya nta handi banyura ntibanyura aho dutuye ntibanyura mu midugudu yacu ntibanyura mu masibo tuvuze ngo ntitubishaka ntibishoboka kuki twemera kuba reka muri se rya jambo bajya bavuga kuba insina ngufi cyangwa se kuba ntibindebe ni ukuvuga ngo n'ibyo biyobyabwenge twavugaga aba bantu bambukiranya imipaka mu buryo butemewe aba bantu ba furodi n'abandi kuki bakoresha isibo yacu kugira ngo banyuremo kuki abo bantu tubahamagana tubahamaganye nta yindi nzira yaboneka sibyo ndagira rero musoze mbashimira cyane mbabwira ngo tugire umutekano